Mugoroba mwiza nshuti banyamuryango kandi rubyiruko rwo kuruhuha, tubaye ikaze mu materaniro yacu ya gatanu aho muri hose. Ni umugoroba udasanzwe, ni umugoroba wo guhura n'Imana. Turaza kuririmba, niturangiza dusenge, turaza gatoya no kumvisha ijambo ry'Imana. Ndagira ngo rero mbahe ikaze, basuhuza. Nitwa Ndatsinze Oscar, nimuze turirimbe kandi dusenge. Imana ibahe umugisha, ikadutangire dusenga twiragiza Imana muri gahunda yose tugiyemo. Tuguha icyubahiro Yesu Kristo, uri umwami, uri umutambyi, uri umuremyi, uri isi n'ijuru ku buzima bwacu. Duciye bugufi kugira ngo ari bushyirwa hejuru kandi bimenyekane yuko ari wowe Mana. Icyubahiro ni icyawe uyu munsi n'iteka ryose. Tweze kandi udutunganyirize gukora ubushake bwawe. Amen, amen. Data, mu izina ryawe Yesu Kristo, twongeye guhurira imbere yawe, twongeye guhura munsi yo kubaho kwawe, twongeye kuza imbere yawe. Ndagira ngo ikirere gikinguke ku bwacu mu izina ryawe Yesu Kristo. Tubanje guca bugufi turihana kugira ngo imbaraga zawe zifunguke, kugira ngo gukora kwawe kugaragare hano hantu. Mwami Yesu, reka imitima yacu igaragare nk'iyera, ariko twezeshe ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe rirambwira ngo wohereze ijambo ryawe rikabakiza. Please sengana nanjye mu izina ryawe Yesu Kristo. Senga wiyeza lelivule brefole dreshele vorgasa leprefole gretere gosh. Mu izina ryawe Yesu Kristo, ongera weze imitima yacu, ongera weze imitima yacu, kugira ngo tugusenge tudatinya, kugira ngo tugusenge ntacyo twikanga. Mu izina ryawe Yesu Kristo, tegurira imitima yacu guhura nawe. Twezeshe ukuri, ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe niko rivuga ngo tuzamenye ukuri kuzatubatura. Mu izina ryawe Yesu Kristo, reka tumenye ukuri kutubature. Rifole brefidare gresere brefeketari. Yezeshe ijambo ry'Imana, yezeshe ukuri, yezeshe amaraso Yesu Kristo. Amaraso yawe yarutaga y'Abeli ngo niyo yabashe tweza imihango yose, tweza umwanda wose. Reka amaraso yawe adutwikire, reka amaraso yawe adutweze mu izina ryawe Yesu. Mu izina ryawe Yesu Kristo, reka amaraso yawe adutwikire, reka amaraso yawe adutweze, reka amaraso yawe adutunganye, reka amaraso yawe hindure mu izina ryawe Yesu Kristo. Reka imbaraga zawe, reka imbaraga zawe zimanuke zizeze, reka imbaraga zawe zize zitunganye buri kiremwa cyose kigiye guhagarara imbere yawe. Ijambo ryari rirambwira ngo mubabera kuko nanjye ndi uwera. Mu izina ryawe Yesu Kristo, turabanza kwiyeza kugira ngo duhure nawe. Niko ijambo ryari rivuga ngo itegure gusanganira umwami wawe. Mu izina ryawe Yesu Kristo, turitegura guhura nawe, turitegura guhura nawe. Mu izina ryawe Yesu Kristo, ongera weze imibiri yacu, ongera weze imitima yacu, ongera weze mu gice cy'umwuka wacu, ongera weze ubugingo bwacu, kugira ngo duhure nawe. Lere voli brefoli grashere volga sere brefole dreshere volga. Mu izina ryawe Yesu Kristo, nawe senga, sengana nanjye, sengana nanjye. Dusaba Imana itweze, dusaba Imana itweze mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga zawe zeza nizize, nizize zeza abantu, nizize zize pray now, nizize zeza gatanu, nizize zeza abanyaruhuha, nizize zeza urubyiruko, nizize zeza igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu Kristo, manura imbaraga zawe zizana kwera mu mitima y'abantu. Le rivo le brishita la grosse bro davargashe. Imbaraga zisumba byose, imbaraga zisumba byose nizize. Uwiteka haguruka, Uwiteka haguruka. Ijuru rikinguke ku bwacu, kubaho kwawe, presence yawe imanuke mu buzima bwacu. Lire forebo vadide le groshete zele grede volga, melinde zele briva la de sele crote celebre forga, le vridi balando zele brefika sala breshete volgas. Haguruka mwami Yesu, haguruka mwami Yesu. Nk'uko umuntu wajya guhaguruka uri mu Bisirayeli bakavuga ngo icyubahiro cy'Imana kirahagurutse. Icyubahiro cy'Imana nigihaguruka, icyubahiro cy'Imana
nigihaguruke, icyubahiro cy'Imana nigihaguruke, icyubahiro cyacu gicishwe bugufi, icyubahiro cyacu gicishwe bugufi mu izina ryawe Yesu Kristo. Sengana nanjye, saba icyubahiro cy'Imana kumanuka, saba umwami bw'Imana kuza, saba Imana kuza gusengana natwe. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye nzaba ndi hagati yabo. Saba imbaraga z'Imana, saba kubaho kw'Imana kuza guterana natwe mu izina ryawe Yesu Kristo. Reka imbaraga zawe zize, reka gukora kwawe kuze mu izina ryawe Yesu. Kubaho kwawe ni kuze hano hantu. Le rif resherevorga le pifa la brefore de zerebronde vere da sherebronde. Reka icyubahiro cyawe kize, reka gukora kwawe kuze mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Imbaraga zawe nizize, turashaka presence yawe kuyumva, turashaka kubaho kwawe kukumva hano hantu. Reka kubaho kwawe kugere kuri buri cyumba cya muntu mu izina ryawe Yesu Kristo. Twese duhuriye ku iyi platform kugira ngo ubwiza bw'Imana bumanuke, kugira ngo kubaho kw'Imana kumanuke. Le fole briva la deshe le grossa li prefocose le greshe de vorga me le grisa la brevole dreje de vorga se le croteze le brevere greje de vorgas. Sengana nanjye, sengana nanjye, sengana nanjye. Usaba imbaraga z'Imana kuza guhagarara aho uri mu izina ryawe Yesu Kristo. Usaba icyubahiro cy'Imana kuza guhagarara aho uri mu izina ryawe Yesu. Ligre fore brefita la deshe de vorigre de vorga le grushe le grosse le bronde verigre de vorgash. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Tangira noneho uvuge, tangira uvuga ubwiza bw'Imana. Uwiteka Mana urera, Uwiteka Mana uratangaje. Tangira uramya Imana mu magambo yawe, tangira uramya Imana mu mavokabirere yawe. Rike jere gronde vele dereje le rose. Hallelujah, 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 hallelujah. Be glorified, Father. Icyubahiro kibi cyawe Mwami. Atari wowe Mwami uhagurukije abana bawe, nta zindi mbaraga zabaho zatuma twisanga mu bushake bwawe, zatuma twisanga muri pozisiyo dushakamo Mwami. Ariko wowe Mwami Yesu udusutseho umuriro wawe, uducunca umuriro w'umuriro wawe Mwami. Ndabizi ko hari icyahinduka, ndabizi ko twese twahagurukira kugira ngo Mwami tuze kuba imbere yawe. Ndabizi ko twese twahagurukira kugira ngo Mwami turusheho kuba abana bawe, turusheho kuba abana bawe beza bashitse, abana bawe beza bashitse Mwami. Ni ukuri turasengera urubyiruko twese ubwacu kugira ngo Mwami uducure tugire ibyuma byawe Mwami, tugire ibyuma byawe bishitse kugira ngo Mwami tuba bagushimisha, twishimire, tuba bakunezeza muri byose Mwami, kuko twakoze ibyo dushimira, twakoze ibyo ushaka mu gihe gisa nk'iki ngiki Mwami. Recuse le grode vorga celebrifica salabre forga. Manurera nawe usa nawe uri umuremyi, urutanga ubuzima, urutanga ubuzima, urutanga ubuzima, ufite kudapfa, uri Imana iriho. Niko wabwiye Abisirayeli barabwira ngo ndiho niryo zina ryanjye. Uri Imana iriho, uri Uwiteka, ntuhinduka. Uko wari uri uyu munsi ni kuri. Yesu yaje mu isi aravuga ngo urakora, natwe turakora. Rafa la bovele de vola de celegro de volga meligre vole brefija la brefekiza la groshe de vol. Tangira uhimbaza Imana, tangira uvuge wibutse imirimo Imana yakoze, tangira uyibutse imirimo Imana yakoze, tangira wibutse ibitangaza Imana yakoze mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Saba ubwiza bw'Imana, ibutse Imana imirimo itangaje yakoze, ibutse Imana mu buzima bwawe ikiri cyo. Uwiteka Mwami Yesu, turakuzi yuko uri umutabazi, turabizi yuko uri umugaba w'ingabo. Le grushe le brove didala deshe le grossali prefocosali cresce gos lengreze gidala brefi dala dashekeze le gro devorgra. Uri ubuhungiro bwacu, uri igihome twihishamo igihe dutewe n'ibitero by'umwanzi Satani. Mu izina ryawe Yesu Kristo, manura imbaraga zawe, manura imbaraga zawe, manura kubaho
kwawe refokosi la grasha gazala bovide gredevo. Ijambo ryari rirambwira ngo za mbaraga zari muri Yesu Kristo natwe ziturimo kandi zidukoreramo. Ala grofele groshika zala brefogoz. Activate the power in our life. Activate the Holy Ghost power in our life. Activate those power in mighty name of Jesus. Activate those power in mighty name of Jesus. La grefobo zele brevidara da sheke zele gro devole prefika sala brefo sheke zele gro renke sikata la prefeki sala brefo shede vorga refuza la brefika sala croshe ke sele krete vorga rekrika sala brefo kosele prefika sala croche gila grande vere grede vorga shekle crossa kata la brefika sala bref. Jesus chinzira ho zitari mwami Yesu, chinzira ho zitari. Tangira usengere noneho ibyifuzo twavuze, tangira usengere ivugabutumwa, tangira usengere ivugabutumwa. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twinginge nyir'ibisarurwa yohereza abasaruzi. Tangira usaba Imana kohereza abavugabutumwa kandi nawe wisengere kugira ngo iguhindure, kuko this is a great commission. Ni umurimo wacu twese. Mu izina ryawe Yesu Kristo turasaba ivugabutumwa, turasaba wohereza abasaruzi kandi utubwire abasaruzi kugira ngo dusarure imirima yeze y'Imana. La volegre veliga la bonvele groche kezeri grava bala profete sere groche zelebri vakana groche ketere grossa librevege dere grande vere grashakla gross. Mu izina ryawe Yesu Kristo, imbaraga zawe zimanura abavuga ubutumwa, zihindura imitima abana bavuga ubutumwa mu izina ryawe Yesu Kristo, kugira ngo twamamaze. Ni ku ijambo ryari rivuga ngo ubutumwa bwamenye bukwira ku isi yose, imperuka izaheragize. Mwami Yesu turagukumbuye, turifuza kukubona, duhindure kugira ngo twuzuze isezerano watanze. Vere grefola greshekesa sele prifata la breshika sala brefoko celebration jalaba. Sengana nanjye mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga zivuga butumwa zongere zibe activated, imbaraga zo gukora kwawe byongere bibe activated, imbaraga z'ubwiza bwawe byongere bibe activated, imbaraga z'ijambo ribohora byongere bibe activated, imbaraga zo kubaho kw'Imana byongere bibe activated mu izina ryawe Yesu Kristo. Ohereza abasaruzi kandi uhindura abantu basaruzi. Ohereza umutima wivuga butumwa, ohereza umutima wivuga butumwa mu bantu bawe, ubibutse ko ari inshingano ikomeye twahawe. Sengana nanjye, senga gusaba Imana kohereza abasaruzi mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Imbaraga zisumba byose nizize rikozele grofa librefusha la bavara dezele gronde rike sele groshe kizala bavara groshe gede vogadi bala grande vere gresh rika sala bofita la groshe kezere grodevor. Tangira noneho wirukana abarwanyi mvugabutumwa, wirukana umwuka wa Antikristo, umwuka wo guhakana no gukumira Kristo mu izina ryawe Yesu Kristo. Turabirukana bo bose, turirukana inkomyi z'ubutumwa, turirukana imbaraga z'umwanzi Satani zirwanya ubutumwa, zihakana Kristo, zambura imbaraga ubutumwa bwiza bufite ku buzima bw'umuntu mu izina ryawe Yesu Kristo. Imitima itumva iyo nikire mu izina ryawe Yesu Kristo. Sengana nanjye usaba imbaraga z'Imana kuza kubohora ibyo bintu. Tangira ubohore. Ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo tuzahambira kizaba gihambiriwe, nicyo tuzahambura kizaba gihambuwe mu izina ryawe Yesu Kristo. Saba imbaraga zibohora ivuga butumwa, ndetse usaba imbaraga ziboha ibyo birwanya ivuga butumwa.
grosa libre feki sala groshe ke celebre fika sala grosh zige devo gadi bada grande veli krishaka sala prefeki sala bref saba imbaraga uboha ibyo byose uboha imyuka uboha abavuga butumwa kubita imyuka territorial spirit kubita imyuka irwanya ibirere kubita imyuka yo mu kirere irwanya ubutumwa bw'Imana ko bwamamazwa mu gitabo cya Daniyeli tubona ko Gaburiyeli yagerageje gutangirwa n'umwami w'Abamedi n'Abaperesi kubita iyo myuka territorial spirit in the name of Jesus we break senya ibyo bicaniro biri ku nzego z'igihugu senya igicaniro ku rwego rwa Ruhuha senya igicaniro ku rwego rwa Bugesera senya igicaniro ku rwego rw'intara senya igicaniro ku rwego rw'igihugu senya igicaniro cy'umugabane kubita umwanzi Satani mu izina ryawe Yesu Kristo imbaraga zisumba byose turazohereza muri ibyo byose birwanya ubutumwa bwiza reka feeling the fire from the throne of God la ravala bavala shekezele brifaka sala preshekezele grande vorga maligre fole brefika shala brefika sala broshekete ohereza umuriro uva ku ntebe y'Imana utwika ibyo byose utwika ibyo zo mbaraga zose zananiranye zihora zirwanya ubutumwa rikazala buvede grijala bavada grashekezirigada vala brefika sala groshekete rikavala bavala greshaka zala brefiki sala grishikasa nesekita la brefika shala bro tangira none usabira abavuga butumwa gushira amanga ubw'ibarwanya byavuyeho mu izina ryawe Yesu Kristo turasaba open up turasaba boldness kubavuga butumwa rikazala brefika jala brefika sala groshekete go Jesus manura umwuka wo gushira amanga kwivuga butumwa abavuga gukora kwawe abavuga butumwa bashira amanga abavuga butumwa bashira amanga abavuga butumwa bashira amanga bavuga ubutumwa mwiriye n'ikidakwiriye ijambo ryari rambwira ngo ubwirize ubutumwa mu gihe gikwiye n'ikitagukwiriye rafala buvigiza la groshegiza la bavala grosheketsere grota vala brandego rikaza la breshika sala kroseketi katala prefika sala go mendevo didala dada jegedevo gadiba dada dada ravo devo mendimano sabi imbaraga z'Imana zihe abavuga butumwa gushira amanga rikaza la brefiki sala grosheketsere grovigidala grasheko ijambo ryari ravuga ngo ndi kumwe nawe kugeza ku mperuka z'isi mu izina ryawe Yesu haleluya usaba Imana witamurure isi yose kubone mu gihe nk'isa nk'iki mu izina ryawe Yesu Kristo imbaraga zawe ziri kumwe n'abavuga butumwa rikaza la brefiki sala breshiki sala grosheke devogana mele buva baba sheke devo dada sheke devogada bada grande verebe digidana dosh le krisa kata baba ibutsimana ongera buyegereza Imana mwe muri kumwe mwivuga butumwa ukora kugira ngo ushira amanga rikazana brefiki sala grosheke devogo muririmbya aravuga ngo turi kumwe nawe turanesha lekizala bava midala grosheketevo Petero nawe arabivuga ngo nakuvaho nkajyahe nawe ibutsimana ko ntaho mwatanira kugira ngo mubashe gukora ubutumwa bwiza ndabibona ko Satani arakaye tumutere mu izina rya Yesu lava rikazala buvidi dila grashege vogo bole grede voka sala breshekete vokarga lengrejege de voga di badala grosheke sere grosheke tevo sengana nanjye mwene data dukubita ibyo bitero by'umwanzi Satani tubikubite mu izina ryawe Yesu Kristo la ravogi dala bavala grosh sabira bavuga butumwa amagambo n'ibirimo n'ibimbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka kugira ngo babone uko basohoza ubutumwa bwa Kristo sabira bavuga butumwa imbaraga mu izina ryawe Yesu Kristo imbaraga zizize kubavuga butumwa baha amagambo bahe vocabulaire nziza bahe convincing words mu izina ryawe Yesu Kristo bahe gukora imirimo idasanzwe mu bantu
bisabe turi gusengera mu Baroma ibice 15 ku murongo wa 19. Basabe bahabwa imbaraga, basabire bahabwa imbaraga n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga z'ibimenyetso nizimanuke ku bavuga ubutumwa n'abavuga ijambo ryawe, kugira ngo ijambo ryawe ryewe kuba amagambo gusa, niko ijambo ryawe rivuga ngo ubwami bw'Imana si amagambo ahubwo intwaro ziza kugishamo imbaraga mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga z'ibimenyetso nizimanuke, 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 imbaraga z'ibimenyetso bikomeye nizimanuke, imbaraga z'ibitangaza, imbaraga z'umwuka wera niziza zimpawaringa abavuga butumwa mu izina ryawe Yesu Kristo. Sengana nanjye bisabira abavuga butumwa mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. La kravoge dala bavada voje devoda bilga mu izina ryawe Yesu Kristo. Imbaraga zisumba byose, imbaraga zisumba byose, imbaraga zisumba byose nizimanuke, imbaraga zisumba byose nizimanuke. Sengana nanjye mu izina ryawe Yesu. Tugeze muri Mariko 16. Senga usabira abavuga butumwa ubudahangarwa mu izina ryawe Yesu Kristo. Ubudahangarwa nibuze, ijambo ryawe niko rivuga ngo tuzamwica ntituzatwica, kandi tuzafata ngo inzoka na scorpion, tuzirukana abadayimoni mu izina ryawe. Bisabe ubyisabire n'abavuga butumwa bagira ubudahangarwa. Legreji davada baba nibagira ubudahangarwa ku by'isi, nibagira ubudahangarwa ku by'ikuzimu, nibagira ubudahangarwa ku kintu icyo ari cyo cyose bubaho umuntu umwe ari we Yesu Kristo. Milavada basheke devo galigre devo galibalagra devo jala bava devo rekre devo rikazala brisheki zala brefe kizala greshekete ibala bove devo baligre vodi dala deje devo gadevoro. Basabire iminite laibo vigi dala deje voga de bana grande veregre voda bilagra le prifaka sala presheke zeregro de veregre devora grande vojala bava davo. Imbaraga zisumba byose basabire iminite nawe uyisabire mwami Yesu. Duhe iminite kugira ngo rava la prishaka zala brifika dala groshege devoga minda vogere grossekete vogali greshe gozali bren voga giga da vogra mizala bovida da la grege de voga divanga jala bref. Ndumva umwuka mbwira gusenga dusabira abavuga butumwa kwambara intwaro zose z'umwuka. Ijambo ry'Imana riravuga mu Efeso ibice 6 ngo dusabe ngo duhagarare dushikamye dukenyeye ukuri. Abavuga butumwa tubasabire kuvuga iby'ukuri mu izina ryawe Yesu Kristo. Ukuri ni ijambo ryawe, nibahagarare bakenyeye ukuri. Legrija ganda voge de gredi vajala brevigiza la grojege de vogale grande vorgash. Basabire biri mu Efeso ibice 6 ngira ngo ku murongo wa 15 umanutse aho hepfo. Komeza usome. Rikashala bwevigi dala groshege de vogande vorgashala bwefikesa. Senga basabire guhagarara bambaye inkweto z'ubutumwa bwiza, nibakwete inkweto ari z'ubutumwa bwiza. Reshe vuda bale groshika sala brefikesa la grosh, nibambaye gukiranuka nk'icuma gikingira igituza mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Nibambara agakiza nk'ingofero. Likashaka zala bufiki sala grosheke. Nibavuga inkuru nziza, nibamamaza iby'Imana igiye gukorera abantu. Rikazala bufiki sala grosheke tevoga de bigide gara devo jala baf. Senga ubasabira gutyo. Basabire gutwara kwizera nk'ingabo mu izina ryawe Yesu Kristo. Nibatware kwizera nk'ingabo. Lifo pita la posheke tevo debo darigre devo gashe devo. Basabire inkota y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Nibafata inkota y'umwuka, nitwakira nawe yifate mu izina ryawe Yesu. Likava mu izina ryawe Yesu Kristo, mu izina ryawe Yesu Kristo. Ongera kandi ubasabire gusengesha umwuka iteka no kuba maso mu izina ryawe Yesu Kristo. Reka babe maso, reka basengesha umwuka iteka. Rifo petitile greshege devo galibre vogo degere voda libre sheke devo dalire bobo. Sengana nanjye tugiye gusoza.
imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Oh vele buvale greshe devoga devogo. Basabire gusengesha umwuka, basabire gusengesha umwuka iteka, kugira ngo abavuga butumwa batava ku gicaniro cy'amasengesho. Bibasabire mu izina rya Yesu. Uri Imana ikomeye, mu izina rya Yesu urakomeye, ugize neza mwami Yesu. Oh haleluya, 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 haleluya. Muvandimwe dusoza, ndagira ngo wisabire uburinzi, kuko this was like a spiritual welfare. Ndagira ngo ngusabire kandi nawe wisabire, reka imbaraga z'Imana zize zigutwikire, zikurinde revenge from the devil. Mu izina ryawe Yesu Kristo, Imana igutwikire, amaraso Yesu Kristo agutwikire. Abadayimoni badushake batubure, abadayimoni badushake batubure, abadayimoni badushake batubure, imbaraga z'ikibi zidushake zitubure, kuko twateye mu izina ry'Uwiteka. Dawidi niwe wabwiye Goliyati ngo nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana yasuzuguye, kandi ibyo twabikoze tugendeye ku ijambo ry'Imana. Mu izina ryawe Yesu Kristo, imbaraga zisumba byose, kubaho kw'Imana kurakoze kubana natwe, kurakoze kugendana natwe uyu munsi n'iteka ryose. Amen, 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 amen. Niba umaze gukurikira iyi video ukaba wifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo usubiremo aya magambo: Mwami Yesu, ngwino mu buzima bwanjye, umbere umwami, umbere umukiza w'ubugingo bwanjye. Ndakwihaye kugira ngo mpindure, kandi ubugingo bwanjye bube mu maboko yawe. Wandike izina ryanjye mu gitabo cy'ubugingo, ubisibe mu gitabo cy'urupfu. Mu izina rya Yesu Kristo nambaje, amen. Nyuma yo gukora iyo commitment, ndagira ngo uze kwandika, kohereza amazina yawe kuri iyi namba iri hasi, turaza kugufasha.